Rwanda uhamagawe n'ikipe y'igihugu kuba uje mu ikipe Amavubi uriyumva gute? Icya mbere navuga nabanza kwanza nkashimira Imana kuba ngeze kandi mu Rwanda amahoro. Ni ibintu byiza, ni ibintu nakiriye neza kuba nje gufasha igihugu cyanjye. Ni ishema kuri njyewe kandi ndi proud yo kuba nje kuba nafasha ikipe nasionali. Ndabyishimiye cyane. Nyuma y'iki gihe wari umaze, ni icyo wari ukumbuye cyane mu Rwanda? Nari nkumbuye ibintu byinshi cyane, abantu, ibintu. Umugore arimo ko mwahoberanye cyane? Cyane. Ubundi Yannick, performance imeze ite muri iki gihe? Statistique zawe zimeze gute? Performance imeze neza, mpagaze neza, na ekipi ihagaze neza cyane. Naje umukino wa nyuma nakinnye na twaranganyije, twabashije kuba twakwitwara neza. Ni umukino twakinnye hanze, ntabwo twakinnye mu rugo. Urumva ko kuba twarakwiye n'inota rimwe ni ibintu byiza cyane, byaranshimishije. Kubona naje meze neza muri ekipe nasional ni ishusho nziza yo kuba yerekana ko mfite byinshi cyane natanga muri ekipe nasional. Uri titire wabanzagamo? Ya, na titire ya matchi zose nabanzagamo. Maze gutsinda ibitego bingahe? Nta gitego ndatsinda. Ndi gukina inyuma cyane, ndi gukina milieu defensif cyane. Ntabwo mbona amahirwe yo kuba nagira imbere y'izamu cyane. Imyaka cyangwa igihe umaze hanze, ni iki muri karite zawe waba wariyongereye? Ni ibintu byinshi cyane. Icya mbere ni experience no kujijuka. Buriya nahise nsanga ko ibintu bitandukanye. Nari nzi ko uko ukuntu nabagaho hano mu Rwanda niko nzabaho hariya, ariko nasanze ari ibintu bitandukanye byansabye kuba nakora cyane. Bisaba kuba utaryama, ni ugukora, kuko iyo usinziriye usanga abandi bakina mu gihugu cyabo nibo bafavoriza cyane. Uba ugomba kuba watanga nk'ibirenze nka fwade, ugakora ibirenze inshuro ebyiri ku byo umukinnyi waho akina atanga. Hanyuma Yannick, imikino ishize ya ekipe nasiyonali ntabwo wigeze witabazwa, bamwe begeranye navuga ati Yannick ari hasi. Kongera guhamagazwa muri ekipe nasiyonali wabyakiriye ute, bivuze iki kuri wowe? Ntabwo navuga ngo banze kumpamagara ngo kubera ndi hasi, oya. Ahubwo navuga ko kuba bataranampamagaye mu rundi ruhande byaramfashije, kuko nibwo nari maze ukwezi, ntabwo nari maze kwiadapta muri ekipe. Byansabaga kuba nakwiadapta kugira ngo mbashe kuba nagira ku byo abandi bagezeho, kuko nasanze navuye ahangaha navuga ko nta myitozo myinshi nari mfite. Nageze hariya bankoresha imyitozo yanjye ku giti cyanjye kugira ngo mbashe kuba nagira kuri level bariho. Navuga ko byaramfashije kandi no kuba bataramamagaye na ubungubu. Iki nicyo navuga ko iki ni cyo gihe cyo kuba natanga ibyanjye. Ugisohoka ku kibuga cy'indege n'iki kintu cyane cyane? Ikintu cyantunguye ni abantu baje kunyakira, inshuti, umuryango wanjye,
Fite vestia muraza muri vestia mwarangiza imyitozo gym iraho ngaho urumva ko ari ibintu mu buryo bwa kondisiyo babayeho neza nicyo navuga ko baturusha gusa na kindi nayo mpamvu babasha kuba bari hejuru cyane ya niko nabi niki cyagutonze hari nageze hari imbeho nyinshi cyane ya imbeho hari hakonje cyane ukonje byinshi cyane icyo kintu cyane Enike uje mu ikipe y'Amavubi itaraha ibyishimo bihagije abanyarwanda kuri ubu ngubu urabizeza iki? Ikintu nabizeza nuko tuje guhindura wenda tuje kwerekana iyindi shusho natwe ntabwo byadushimishije muri uwo mwaka ushize kuba nka mu Burundi Tanzania ibihugu duturanye byarageze muri za Coupe d'Afrique nako byadushimishije navuga ko ikindi cyari cyo giye cyo kuba twakwigaragaza natwe tugatanga ibyo dufite byose ubushize mwari kumwe n'amashami Vincent ekipe barayimusubije umufitiye icyizere ya mashami no mutoza mwiza umutoza ufite experience ni mutoza navuga ko ari umutoza mwiza dufite icyizere cyo kuba yatanga ibye natwe tugatanga ibyacu akaba ikintu twatanze twese cyiza cyane so ni kuri wowe haburaga iki kugira ngo abanyarwanda babashe kubona intsinzi cyangwa ikipe y'Amavubi buriya navuga ko buriya umuntu arapanga n'Imana igapanga ibyaha natwe ntabwo twifuzaga kuba twatanga umusaruro utari mwiza kandi navuga ko muri football murabizi ukuntu football imeze ngiye ikintu navuga nta byinshi navuga muri past ndumva navuga ahubwo kubyerekeye ibyo tugiye gutanga ubu ngubu ama equipe tugiye gukina nayo match ya Seychelles navuga ko twareba ibiri imbere yacu kugira ngo turebe ibintu byahise kandi twizeye ko bizagenda neza Yani uri umukinnyi hagati ari twavuga ko uruhande rwanjyana ariwe uruhande rwa aje mufata umukinnyi mwiza ni inshuti yanjye ni umuvandimwe wanjye navuga ko mufata nk'umukinnyi mwiza n'umukinnyi mwiza umwaka ushize mwabashije kugera muri kimwe cya kane cya confederation muri kumwe na Rayon Sport ubu ngubu yaviriyemo kuri faze ya mbere ni ibintu wakiriye gute ubona byarapfiriye niba warabikurikiye ikintu navuga ntabwo navuga ngo byapfiriye ahangaha kuko ntabwo nari ndi muri ekipe ariko urabona ko babuze n'amahirwe babuze gusa ndumva nta kindi babuze n'amahirwe gusa APR FC na Rayon Sport zisa nkaho zaguranye abakinnyi ni ibintu wakurikiye uri hariya ariko wabaye mu ma ekipe yombi urabona bizatanga iyi shusho noneho derby yayo uyu mukino ndifuza ahubwo no kuwureba ni umukino uzaba ukomeye cyane kuko n'abakinnyi bahinduranyije navuga ko mati zari ikomeye cyane ni ihe yabyungukiyemo ku bwawe ntabwo navuga ngo ni iyingiyi cyangwa se iyingiyi kuko abavuye muri APR bajya muri Rayon Sport n'abakinnyi beza n'abavuye muri Rayon Sport bajya muri APR n'abakinnyi beza urizera yuko we ku bwawe uzabona umwanya ubu ngubu mu Mavubi nkanjye nk'umukinnyi ku giti cyanjye mfite icyizere kuko nanubwo ari ubwa mbere ngiye kuba nanabanje nanubwo byaba ari ubwa mbere nsanzwe nanabanzamo niko nabivuga navuga ko nizeye umunyimbo n'umwanya nzatanga ibyo mfite byose urakoze cyane